Yes, nanone kandi mbasuhuza mbifuriza kugira ibihe byiza, mbifuriza kugira impagarike n'ubugingo, mbifuriza guhirwa mu byo muri gukora. Abantu ni mu masaha akuze cyangwa se ni masaha ya kare bitewe n'ahantu uherereye, mwese ahantu muherereka mbifuriza kugira ibihe byiza cyane, nako mbifuriza kugubwa neza, ariko nako mbifuriza guhirwa n'ibintu murimo. Hari abantu bari kugenda bajya mu kazi, hari abari kuva mu kazi, mwese ntitayeho muri kuva, reka mwese mbabwire ngo ibihe byiza cyane. Abari mu gihugu cy'u Rwanda, mwese waba uri mu majyepfo, majyaruguru, urasize uburengerazuba, reka nawe nkubwire ngo ibihe byiza cyane. Waba uri mu mujyi wa Kigali, reka nawe nkubwire ngo ibihe byiza cyane. Waba uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda, tukavuga ngo mu gihugu cya Congo, mwese reka mbabwire ngo ibihe byiza cyane. I love you so much. Iyo ngeze mu gihugu cya Congo, mba numva nifuza gutinda i Masisi. Abantu bari Masisi ndabakunda cyane sana, nanone kandi abantu muri za Kanyabayonga ndabakunda cyane, kubera ko muri abantu b'agaciro kuri twebwe, mutwereka ko mudukurikira neza cyane. Gatanu kuri gatanu. Nanone kandi abantu bari mu bice by'igihugu cya Kongo, mwese reka mbabwire ngo salamu alaikum. Abantu bari mu gihugu cya Tanzania, ese mumeze mute? Nizere ko muko vizuri sana, nizere ko mumeze neza cyane, Imana ikomeje kubarinda. Abantu muri mu gihugu cy'u Burundi kandi nizere ko Imana namwe ikomeje kubageraho. Muri Kenya mumeze mute? Namwe nizere Uwiteka akomeje kubarinda. Hari aba diaspora nako komeje mbona badukurikira, abantu bari muri United States, abantu bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndabasuhuje. Mwumve ko mbasuhuje rwose, mwumve mutuje, mwumve muri sefu, namwe ndabasuhuje, ndamba nabibonye ko munkurikira cyane. Ndabasuhuje abantu muri za Pakistan, abantu muri ku mugabane w'Uburayi, mwese muri rusange, reka ndabasuhuje, abandi nzabasuhuza ubutaha, reka ni gutsinda. Hanyuma rero tugiye kuvuga amakuru makeya n'amakuru udakwiriye kurara utumvishe. Umbabare rufate umwanya mutoya cyane, wumve iyi nkuru witonze, ukuntu byifashe, wumve ukuntu byifashe neza cyane. Gatanu kuri gatanu, kimwe cyo mbanumve iyo ngiye kubabwira amakuru, mbanumva nahe nagiye ndavuga nk'udutitire gusa, nkagiye ndavuga duke kugira ngo mubyumve, nk'umwete mbabwira ngo aba M23 bafatiwe igoma bakekwaho kugira uruhare nyine gufatanya na M nyine kugira guhunga umutekano wa Kongo. Ubu nkumva nahita mvuga gutyo bigate birangira, ariko nkumva mfite byinshi numva nca kubabwiraho, keke bari bishoboka namwe mu kazi tukatugana tukungurana ibitekerezo bwo byagenda neza. Ariko kubera ko bitakunda, munyemerere nze tujye kuvuga ibintu bibiri byonyine, ibintu bide nibyo tujye kuvugaho gatoya cyane. Iyi nkuru rarayumvisha, ndaza nkubwire ko abasirikare ba M23 ngenda bahereza n'amafoto kugira ngo bigende neza cyane. Ni umva ntago naza kubwira iyi nkuru ngo aba M23 umwe, babiri, batatu, bane, batanu, batandatu, barindwi, umunani bafatiwe muri Congo cyangwa se bafatiwe igoma, ngo nze gutyo gusa, ntaguhereza fact, ntaguhereza inkuru bigenda nazo. Lay now, inkuru cyo guhereza, ndaza kubwira ko abasirikare ba M23 bafatiwe igoma. Ntabwo ari ubwa mbere mbahereza mbatama inkuru nk'izi ngizi zigaragaza aba M23 bafashwe imiri cyangwa se batawe muri yombi. Batawe muri yombi na Leta ya Congo, batawe muri yombi n'abasirikare b'abahanga batojwe n'igihugu cya Congo. Reka mbabwire, igihugu cya Congo iyo ngiye kukivuga cyangwa se ngiye kuvuga umwitozo ugereza abasirikare bacyo, mba numva nafata nk'amasaha abiri, nuko bitankundira. Nawe se reka mbanze nkuhereze urugero. Muri bizi monitwa mu gihugu cya Congo, wenda ntabwo tumaze iminsi tutayivugaho kubera ko uyu munsi wazendo na FARDC ni bari gukora ibikorwa cyane. Ariko MONUSCO uyu munsi tuyemera nk'abasirikare, uyu munsi bafite umwitozo wa gisirikare uhagije, MONUSCO turabemera cyane. Can you imagine niba MONUSCO abasirikare ba MONUSCO bo bifata ubwabo bagatanga imyitozo kuri FARDC? Ejo bundi nahoze mbona amavide yacicikana y'abasirikare ba MONUSCO bari mu gihugu cya Congo, bari kwigisha abasirikare ba M23 babigishaga iki? Babigisha kurwanira ahantu mu nzitane mu bihuru, kwa kuri nyine y'u Rwanda nk'inyeshyamba, sometime hari igihe bakujyana ahantu bazi ngo baraza kugushoborera. Iyo rero ushoboye kurwanira muri ako gace, ni hahandi utanga ikintu bita ikosora, ugakora ama operasiyo atandukanye. Murabizi FARDC gukora operasiyo numva ni aba mbere cyane, operasiyo barayoboye. Hanyuma rero iyi MONUSCO imaze imitoza FARDC, aba ba FARDC niyo bagenda bakora utudukora ryo twose tunyine mbabwira, gufata abasirikare ba M23, gufata aba FARDC gerageze kwihuza na M23. Ejo bundi nabatayemo inkuru y'umugore wakoraga muri FARDC wihuje na M23. Uyu nguyu reka mbabwire, mbahaye igihe kitarenze ukwezi, mu gihe kitarenze ukwezi nzaza kubatama inkuru y'uyu mugore wihuje na M23. Ngayo nguko ibyo, reka tubivuge. Iyo nkuru nimara kuyibabwira, ndaza nakubwire kandi ukuntu M23 yagize gutya ikikanga kajugujugu ya Uganda, yamara kwikanga kajugujugu ya Uganda igahita iburana ngo ni kajugujugu ya FARDC.
iyo ni kajugujugu itandukanye gusa ntimuze kubyitiranya na kajugujugu y'inkuru nabwiye kare ya FRDC yagiye kugaba muri yagiye gutera M23 nimuze kubyitiranya izo ni ubwo ni nkaho zibaye kajugujugu ebyiri hari kajugujugu ya mbere ya FRDC nyine yagabye ibitero kuri M23 bahuze nabo ni totomba mwamanye ko basohoye my statement menshi atandukanye ariko uvuga kuri iyo ndege bavuga ku gitero cyavuga ngo bati kubera iki ngo baduteye mu gihe twari mu gahenge iyo kajugujugu itandukanye niyo ni ya Uganda wenda nimuze kumbaza ngo Uganda yajyaga yavaga hebyo I don't know sinjwe no kubimenya kure ko murabizi ko Uganda muri minsi adusigaye tuyifata nka M23 kuko byamaze ko confirm ndi ko Uganda support and support ukomeye cyane wa M23 niyo mpamvu rero Uganda ntago tuba dushaka kubigenzeramo cyane munyemerere twikambikire mu gihugu cya Congo twirebe ngo ku murongo rugamba M23 imere gute ku murongo rugamba bimeze bite izo nizo nkuru byiye tujye kuvugaho gatoya cyane nitumara kuzivugaho wenda nibikunda ni utubona nakanya turavuga ku ma statement cyangwa se ku matangazo amazi imisi asohoka muri iyi minsi ni bari ikintu mbonye gisohotse niba hari ikintu muri iminsi mbonye kitabiriwe haba kuri leta ya Congo ndetse no kuri M23 hasohotse amatangazo hasohotse ikintu bita matangazo kandi ibyo byose bibaye nyuma y'ibyari nyuma yuko inama ya Rwanda muri Angola iteranye bwa mbere habanje gusohoka agahenge hakimara gusohoka agahenge M23 bisohoye statement ivuga ngo just ntabwo tuzubahiriza iby'agahenge kabugiye agahenge nyine kubahirijwe kasabwe mu nama y'ibere Rwanda twe tutaduhagarariwe icyo gihe babivuze mu nyandiko babisohoye mu nyandiko barabitweeting iyo nkuru ndaza ndayibakubita ndayibahereza bukeye kabiri inama irongera aterana nyuma y'agahenge kare gutangira kwitera inyagapfuye hahita aterana indi nama indi nama hanyuma M23 ihita isohora indi statement ivuga ngo batewe mu gihe cy'agahenge iyo ni ya kabiri ejo bundi murabizi ko hateranye indi nama imaze guterana M23 irongera indi sohora statement ejo n'uyu munsi nibwo M23 yongi isohora indi statement ivuga ngo FRDC babateye ngo okay bavogera ikirere cyabo nimvuze impamvu ngo batakoresheje so mbabarire ngo bavogera ikirere cya M23 anga niho nahere mbabaza ikibazo mbabaza ngo M23 ko tubizi kuri muri Congo ya bifite agace kayo ifata nkaho ari okay ndabyita gute ndavuga ngo ifite igihugu cyayo mu gihugu cya Congo niho nahere mbabaza ikibazo naze ngo M23 just ifite capacity yo kuvuga ngo twebwe ngo twavogerwe mu kirere cyacu M23 ifite agace muri Congo nicyo kibazo ndi kubaza iyo ni statement ya kangahe ya kane rero kuri inshuro nabonye indi statement ya gatanu nayo nayibahaye kiza senge nabahaye iyo statement nayo nabahaye ya gatanu ivuga ngo M23 iri gushinja FRDC kuba ngo bashyize kajugujugu mu gihugu cyabo bitandukanye nabyo bindi bya mbere byo kuvogera ikirere cyabo kubera ko ikirere cyabo bwa mbere cyangwa cyavogerewe na SCOI CH25 ibyo byose ni statement ubwo ni mu gihe uyu munsi yurebye ku ruhande rwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Perezida w'igihugu cya Congo uyu munsi nta statement zirenze ebyiri arasohora uyu munsi Tshisekedi habera umuhanga abera wa danje respect to him iyo ngiye kuvuga Tshisekedi mbanza gucisha make Tshisekedi arakureka ukivavana ukavuga yarangiza agataza ni ikintu bitaga kurikuraho umuriro mbese we ntagakoresha amagambo ni ibikorwa niba uvuze ngo uyu munsi ni igitero nyine nta bintu by'amagambo nta bintu byo gutwitinga Tshisekedi uzacunge neza n'ingabo ze n'abavugizi bari abatrezi bande baba bari abasinzwe diplomasi bari abavugizi banjike kayiko bakuriye za guverinoma cyangwa se bari abavugizi ba Patrick Muyaya ntago bajya bakunda gukoresha inyandiko ntago bijya bibaho ni ukuvuga ngo uyu munsi ni igitero uyu munsi ni ugusura abasirikare bahereye muri grupu marunaka uyu munsi niba ari igitero ni igitero nyine nta zindi statement nta kundi kumvika nta bundi bwumvikane bundi bitandukanye nuko M23 igende ivuga ngo twatewe hari yo bigize gusohora bwa mbere lansetsa yaresowe na Lieutenant Colonel w'ingoma uvugira M23 yasohoye yivuga ngo batewe na FRDC ariko kuri icyo gihe mu kwisobanura yisobanuye uburyo busekeje yaravugaga ngo twebwe ngo buri munsi ntago tuke tubatera ngo ahubwo nibo badutera kandi babikora hafi buri munsi urumva niko yiriguye avuga please njye ni nsubiye amagambo yavuze ati ni nkaho babikora buri munsi mbese ni nkaho yatangaga ikirego yuko FRDC ibikora buri munsi ku gutanga ikirego yuko FRDC batera buri munsi ku ruhande rw'abantu bamwe na bamwe ntabwo ari ikibazo gikomeye cyane kandi koko just we know that ntabwo ari ikibazo kubera ko ubundi twakifuje ko bagateye buri saha ahubwo byibura pana buri munsi hafi buri munsi ahubwo bagateye buri saha ku buryo M23 ibura amahwemo
nahoze mbona karavuga ngo agahenge gasabwa kabaru kugira ngo FRDC ngo yegeranye abasirikare yegeranye n'amasasu yegeranye n'intwango ngo kugura n'izindi kubera iki ubushize bwa mbere agahenge kambere kabanje kasabwe na tunzumwe za America nibwo FRDC yavuze ngo ubundi ni gute uhereza agahenge umurwanya cyangwa se ni gute uhereza agahenge inyeshyamba kugira ngo yitekerezeho agahenge kacyamara gutangira umunsi wa mbere kakimara gutangira nibwo FRDC ikora ikintu bita operation karundura iragenda ihite gutegurira igisirikare iragenda irahitika yagabye igitero mu birindiro mahitwa ikirindiro cyose cyari ya Fleuve Congo cya AFC uwo munsi kuva uwo munsi M23 yahise itangira gukora ikintu bita guhabuka bikomeye cyane. Yes, reka mvuge kuri izo nkuru rero. Mite ngaruka ku nkuru udakwiriye kurara utumvise mnyaboneka. Inkuru ugomba kumenya, ugomba kwirirwa wumvise, ugomba kuyumva kongera kwayisubinamo. Ugomba kuyumva neza ukayuza neza ikakuneza umutima. Mva ntago nakibagirwa kubabwira ko muri izi nkuru mbabwira natohoje neza cyane. Nubwo okay muzakira mwishimye nibyo. Ariko nanone mujye mwibuka ko uyu munsi izi nkuru hari abantu zibabaza. Hari abantu babazwa no kumva M23 uyu munsi yakwitwa cyangwa se yahawe isomo. Hari abantu bibaza ubwo ngabo tubabwire ngo iki? Buri wese arambwira icyo ashaka. Umwana abwira bihangana, umuntu ababwira nyine Justin nicyo bakwiriye. Ariko ibyo reka tubiveho. Uyu munsi rero igoma hafatiwe abantu bagera ku 8 ba M23. Abafatiwe igoma rero barakekwa ibintu bikomeye kandi bikomeye cyane ndetse kandi biraza gutuma biraza kubasiga muri maka. Uwitwa Kamande w'ingabo mu karere ka gisirikare ka 34 mu mujyi wa Goma mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru yatangaje ko hafashwe aba M23 munani bakekwaho gushakira M23 abantu bayijyamo bakaba barafashwe ku munsi w'ejo hashize. No kuvuga aba bantu no biri kuvuga ko M23 ariko ibitangazamo kuri biri kugenda byandika ngo ni bamwe mu bantu bataramenyekana bari kugenda bashakira abayoboke M23 ni handu ugenda uwumva ukumva ngo M23 ngo yungutse abantu ariko ugatekereza aba bantu babinjiye muri M23 nta kampanye nta ki ni gute batekereje kwinjira muri M23 nyine ni gute bubuga bafashe bagakonfaminga bakanzura ngo just we have to join M23 ariko nyamara yabitangaje ubwo yerekanaga itsinda ry'abantu 15 batawe muri yombi mu gikorwa cyo kibaburi cy'umweru cyiswe Safisha mujyi wa Goma cyangwa se Sukuru mujyi wa Goma bundi njambwira ngo kisege ndo muhanga please niba yikiza operation ya buri cy'umweru yo gusukura umujyi urinde wo kujya kwicara mu mujyi mu buryo budafite gahunda cyangwa se mu buryo budasobanutse urajya kwicara mu mujyi huyu wal uricara mu mujyi urinde urajya mu mujyi wa Goma kandi mwibuka ko uyu mujyi wa Goma ni wa mujyi M23 yigize kwivugisha kavuga ngo test turashaka gufata umujyi wa Goma turashaka gukura ubutegetsi bwa president Félix Antoine Tshisekedi muri bande M23 muri bande mushaka gufata umujyi wa Goma mushaka gufatana special force ya FARDC masha muri bande mushaka gufata umujyi wa Goma ariko buri reka mbabwire M23 ntabwo nzi ngo bitekereza gute ntabwo nzi n'ukuntu bapanga ikibuga cyabo ariko biragoye kuba wafata Tshisekedi umaze imyaka ku butegetsi watowe n'abaturage agashyirwa n'abaturage ukashaka kuvuga ngo urashaka kumufata mu buyobozi just ni ibintu bya gusaba imyaka nk'iyumaze ku isi uwo ngo nk'imyaka umaze ku isi ukayimara utekereza utegura wende byibura wagerageza guhangana ariko mbibwire rero ko muri abo barimo harimo umusirikare umwe wo muri brigade ya 11 no muri Congo mu byibuke ndabibutsa ko Tshisekedi yagiye gufata umuntaga mugirira imbabazi ngo nuko uba muri FARDC abari mu gihugu cya RDC mu buryo butemewe n'abategeye n'amategeko abacuruzi b'ibyabwenge n'urubyiruko bafatiwe mu duce dutandukanye two muri uyu mujyi wa Goma muri teritwari ya Nyiragongo kubwe rero avuga ko aba bantu bakomoka ku mwanzi kandi ko bari batangiye gushakira umutwe wa 23 abarwanyi rwihishwa mu gihe uyu musirikare wo muri brigade ya 11 we akurikiranyweho gukwirakwiza amasasu mu baturage mu gihe cy'intambara ni umuturage wa FARDC Tshisekedi nagumye ngo icyo waburi cyo cyose mu minsi yashize yavuze ibintu bibiri yaravuze ngo uwo waburi wese icyo waburi cyo cyose famiye waburukamo yose wiye nivugiye ngo nta kintu cyagubasha bwo kuba wakora n'umutwe wa M23 nubwo waburuka mu gihugu cya hehe ntago nta burenganzira ufite gukorana na M23 niyo mpamvu mu basirikare bazajyumva bafashwe hari aba FARDC bagendamo uyu komanda rero w'ingabo za RDC muri brigade ya 34 yanemeje ko muri teritwari ya Nyiragongo ariho amabandi yose ajya gukorera mu mujyi nyine yihishamo ari naho kandi bategura ubujura n'ibindi byaha bakora
ndetse kandi urubyiruko rwo mu bice byo muri territoire ya Nyarugongo aha ni rwo mu bice bya Majengo Kasika na Katoyi mu rwego rwo ngo barambiwe ibyo bikorwa byose nanone kandi ngo ariho bambuye imbunda umupolisi icyo gihe bari kuri barigeri yo mu muhanda hashize nk'icyumweru ibi byatangajwe n'uyu muyobozi iki gikorwa navuga ko yagikoze rwihishwa kugira ngo hakomeze gushakishwa nyine batajya kwihisha numva ngo yavuze ngo nibakora operation nibayikorera rwihishwa harabara ajya kwihisha ku rundi ruhande kandi abenshi bagiye bafatwa muri ubu buryo bagiye boherezwa ikinshasa kandi amahirwe yuko nabo bakorezwayo niyo menshi abagabo bashobora kuba bakorezwa ikinshasa gukorerwa iki guhabwa amasomo ngayo nguko ni inkuru nagira ngo mubwire ngo mutaze gukorera mutumvishe muyumve neza cyane mutange comments n'ibindi bitekerezo bitandukanye amakuru mushaka mwifuza yose amafoto mwifuza yose tujya bahereza na cyane 5/5 ndabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza igitondo cyiza n'umugoroba mwiza n'igicamunsi cyiza mbese igihe cyose waba wumviye iyi nkuru bitewe n'aho herereye mukomeze kugira ibihe byiza abari mu gihugu cya Congo abari mu karere k'ibiyaga bigari ndabwira ngo iyi nkuru ize kubagwa neza muze kurana neza maze kwirirwa neza iyi nkuru muzayumve ibihe byose kugira ngo ikomeze ibaneze imitima gusa niba hari umuntu M23 waba uzi wamubwira ngo congratulations ukambwira ngo nyine ibihe byiza muzabona ibyo mukwiriye mu gihugu cya Congo muzakomeza muhabwa amasomo Kisekedi ari tayari FDC tayari wazari no bari tayari imbonera kuri bari tayari ndetse n'urubyiruko rwo muri Congo bari tayari kugira ngo bakomeze bamaneshe ndabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kirenze kuri byo no kubabwira ngo I love you so much.